ushobora kuza agakina mita ya kabiri cyangwa agakina mita ya mbere iminota 45 uwo ni ugiye kujya wambara umwambaro wa Rayon Sport. Yes, mwakoze neza guhitamo KGD TV Rwanda tubahaye ikaze nyuma y'uko ku munsi w'ejo igikombe cy'amahoro cyakomeje hano mu Rwanda aho ikipe ya Rayon Sport yatsinze ikipe ya City Boys ibitego 2-0. Ibitego byose byombi byatsinzwe na Forunganye. Rayon barishimye cyane. Hanyuma mwebwe mukomeje kubana natwe kuri KGD TV Rwanda tubasaba gukora subscribe hasa ngaho amakuru y'imikino tuzajya tuyakugezaho ku gihe gikwiriye. Hanyuma nyuma yuko abareyo batsinze cyangwa se ikipe ya Rayon Sport itsinze, abareyo barishimye cyane, bishimira intsinzi ikomeye cyane. Hari ibyo basabye rero ikipe yabo by'umwihariko ko muri iyi weekend bazakira ikipe ya Mukura kuri Kigali Pele Stadium. Reka tumanze turebe rero ibyo abafana ba Rayon Sport batangaje, hanyuma turaza kugaruka mu kanya. Ariko ibi byose ni byishimo ku bareyo. Iyo Rayon Sport yatsinze, abacuruzi baracuruza. Iyo Rayon Sport yatsinze, abantu bose bakora mu kazi kabo muri rusange barishima cyane. Rero Rayon Sport ni ubuzima bwa bamwe mu Banyarwanda. Yes, nkuko rero nyuma yuko abafana ba Rayon Sport bamaze kwishimira ibyiza bagezeho ku munsi w'ejo ubwo batsindaga ikipe ya City Boys mu gikombe cy'amahoro, ubu ngubu umufana wa Rayon Sport ukomeye witwa Ferdinand nawe hari ibyo yatangaje. Reka twumve ibyo Ferdinand yatangaje. Iyo nakoresheje mita ya kabiri wabonye ko nagerageje kugira ngo nongeremo andi maraso mashya kugira ngo ntatsinda igitego kimwe kuko cyaba ari igisebo. Ubundi nari nzi ko ndi gutsinda ibitego biri hejuru ya 3. Nabonye uje abakinnyi bari basimana ba nibyo hari urugamba biba ngombwa ko ohereza ingabo ntoya. Hari n'urugamba ruba rusaba ingabo byibura zifite akaranka guhera kuri 2 kuzamura. Ntabwo rero urugamba rusaba kugira ngo ujye gukoresha bizamaki, kuko hari igihe muri misiyo ziba ari nyinshi ku ikipe nk'ingi. Hari igihe babanyuramo bakavuga bati runaka ari kugira amahirwe yo kuprofita akabanzamo umukubite mu mucece bwiye kugira ngo bataraza tumurokoke. cyane racyari wawundi ntabwo rwose ntabwo ari ku rwego rwa Rayon Sport. Ibyo bintu nimunyobye nibyo yatsinda igitega gitsitaye nk'uko n'umukinnyi wese yagitsitaraho, ariko Vininho ntabwo ari rayiga gukina Rayon Sport kuko Rayon Sport ni ikipe irimo yubaka ibintu biremereye n'ubuyobozi bubyumve. Muri aka kanya turi inyuma turabushigikiye. Ibyo barimo bubaka bekamenyemo amafaranga, hari n'izindi kampani ziremereye zigiye kuzana amafaranga. Rero niba dukeneye amafaranga dukeneye uburyo bwo kuyakoresha mvuga rero ntabwo bushingiye kuzana umukinnyi meze nka Vininho. Ubu noneho turimo turakomanga ku buryo umukinnyi wa Yanga ushobora kuza agakina mita ya kabiri cyangwa agakina mita ya mbere iminota 45 uwo ugiye kujya wambara umwambaro wa Rayon Sport cyane rwose. Yanga na Simba za Mamelodi aho ngaho ugiye kujyona amazina yo muri Afurika. Yose yandike bangara kuri match ya polisi yakinye nabo wabonye rikaho none agomba kuba yakaba yakina wabibonye ikipe ntoya ibi ni umukoro ku bayobora Ferwafa ndetse n'abayoboye ligue cyangwa se n'abayoboye Minisiteri ya Siporo. Ntekereza ko
yes mumaze kumva rero ibyo Perezida amaze gutangaza hanyuma n'abarero muri rusange. Ubwo rero icyo twabasaba ni uko mwazajya mukomeza kuduha subscribe kuri KGD TV Rwanda, twizere neza ko kandi ibintu bizakomeza kugenda neza. Mugire rero amahoro, mukomeze mukore subscribe na share ndetse munaduhe comment ku byo tugomba gukosora ndetse no kubakorera.